Urubyiruko rw'Abanyarwanda bagera kuri 700 ruturutse hirya no hino muri Canada ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nirwo ruzitabira iki gikorwa. Bamwe muri bo bagaragaye ku mbuga nkoranyambaga zirimo Twitter na Facebook bagaragaza ko bishimiye kwitabira iki gikorwa kirushaho kubahuza n'igihugu cyabo, bakarushaho gukangurirwa kugira uruhare mu iterambere ryacyo. Akamaro k'iki gikorwa cya Rwanda Youth Forum kanashimangirwa n'urubyiruko rwavuye i Kigali rwerekeje Texas gutanga umusanzu muri iki gikorwa cya Rwanda Youth Forum. Iwacu ni Rwanda we naka. Iwacu ni Rwanda ni King James, nitabiriye nishimiye kwitabira iyi nama y'urubyiruko cyangwa se Rwanda Youth Forum. Biranshimishije cyane kubera yuko nizera ko imbaraga ziri mu rubyiruko kandi ari twebwe Rwanda rw'ejo. Hari byinshi rero dushobora guhura tukaganira, hari abari hano bafite ibitekerezo bakora hano bashobora kuzana mu Rwanda, hari ibiri hariya tubona nk'urubyiruko dushobora kuzana tukababwira imbogamizi zirimo bakabyigira ibisubizo bari hano bakabizana, tugahuza mbese muri rusange nicyo kintu cya mbere kinshimishije. Mumakanya mbabwire urukundo mbakunda. Ni Teta nkabandi hano Dallas muri Texas, nishimiye kwitabira iki gikorwa cya Rwanda Youth Forum. Ikintu navuga nuko urubyiruko rukwiye gufata akakanya nkakanya ko kumva ko rufite narwo uruhare rukomeye cyane cyane ko turi imbaraga z'igihugu, tugasangira ibyo bitekerezo tukigira ndetse no kubadukuriye mbese kugira ngo tubashe kugira ubumenyi runaka dusigarana kuko ari twebwe nyine ejo hazaza heza. Kandi urubyiruko rwitabira iki gikorwa ruzagezwaho ibiganiro n'impanuro bizatangwa n'abayobozi barimo n'umukuru w'igihugu Paul Kagame. Ibiganiro bikazibanda ku kwereka urubyiruko rw'igihugu gikeneye imbaraga zarwo kugira ngo gikomeze inzira y'iterambere. Uru rubyiruko ruzerekwa ingero z'ukuntu hari urubyiruko rwitanze rukabasha gufasha igihugu kugira icyerekezo gishya. Gatabazi Jean Marie Vianney ni intumwa ya rubanda yitabiriye iki gikorwa cya Rwanda Youth Forum, akaba kibonamo ubutumwa kandi butanga icyizere. Ariko ikiza kiba kiriho nuko nk'ubu Perezida wa Repubulika bayabasuye abari umwanya wo kugira ngo bongere bibuke ko ari Abanyarwanda, ariko bananibuke n'abo muco nyarwanda, anabahe n'ubutumwa bunabaganisha kumva ko nubwo waba uri muri Amerika, nubwo waba uri mu bihugu byateye imbere nk'ibi ngibi, ariko igihugu cyawe n'u Rwanda, kandi nawe muco w'u Rwanda ufite umwihariko mu kuzagufasha kuzashobora guteza igihugu cyawe imbere no kuzabaho neza. Abandi bakurikirana iki gikorwa cya Rwanda Youth Forum bemeza ko kigaragaza ko urubyiruko rw'ubu rwo mu Rwanda ruhabwa amahirwe, bityo rukaba rugomba kuyabyaza umusaruro kuko hari igihe amahirwe nk'aya atabagaho.